niryo jwi rishobora kukumvisha ko imvura igiye kugwa cyangwa sirimo kugwa niyo waba ufunze amaso. Wumvise uyu mutontomo, ntabwo ushobora gutekereza ko hari icyiza cyava ku kintu cyohereza iri jwi. Wagira ngo ni icyuma cya rutura cyangwa si inyamaswa y'inkazi. Izina inkuba ubwaryo mu Kinyarwanda ryumvikana nk'izina ry'inyamaswa nk'intare, ingwe, imvubu. Nawe bakubwiye ko inkuba ari igisimba kimeze nk'isake. Abanyarwanda benshi batekerezaga ko ari igisimba kiba mu kirere gitontoma imvura irimo kugwa, rimwe na rimwe kikamanuka kigakubita abantu. Hari abantu babonaga umurabyo bagahita bafunga umunwa kubera ko bababwiye ko inkuba ibonye amenyo yawe ihita igukubita. Hari abahuzaga inkuba n'amarozi bakavuga ko hari umuntu ushobora kugukubitisha inkuba ikamanuka ikakwanura ku manywa izuba riva. Inkuba itagira amazi. Abandi barayubahaga cyane ndetse bakayita umwami wo hejuru. Abaziririza cyane iyo imvura yabaga irimo kugwa, ntabwo bashoboraga kwicara. Bagumaga mu nzu bahagaze kugeza imvura ihise, bavuga ko nta wicara umwami ataricara. Batekerezaga ko igiti cyitwa umuduha gikurura inkuba. Ntawashoboraga kunywa itabi mu mvura kubera ko itabi rihamagara inkuba. Amatungo yicwaga n'inkuba ntabwo bayaryaga badahamagaye abitwaga abagangahuzi ngo baze batera ayo matungo icyuhagiro ubundi abone kuribwa. N'igiti cyakubiswe n'inkuba ntawagicanaga batakigangahuye. Abanyarwanda banywaga umuti witwa isubyo, ubwo akaba yikingiye inkuba ntihazagire inkuba imutinyuka. Iyi bitaga inyamaswa cyangwa se ikinyabuzima kiba hejuru ariyo nkuba, mu bihe bitandukanye yishe abantu mu Rwanda. Kuva mu kwezi kwa mbere k'uyu mwaka w'2020 mu Rwanda hamaze gupfa abantu 53 bazize ibiza bifitanye isano n'imvura. Inkuba n'imyuzure nibyo byagize uruhare mu rupfu rwa benshi muri aba. Mu 2018 mu kwezi kwa gatatu inkuba yakubise abantu 16 bose bahita bapfa mu karere ka Nyaruguru. Kuva mu kwezi kwa mbere mu 2017 kugera mu kwa gatatu mu 2018 mu Rwanda inkuba yishe abantu 49 n'amatungo 45. Abantu 187 bo yarabakomerekeje. Mu 2016 inkuba yishe abantu 30 ikomeretsa 61 mu Rwanda. Ntabwo igihe cy'imvura kijya kirangira mu Rwanda inkuba itisha abantu. Ibaye ari inyamaswa yaba ari inkazi. Gusa ntabwo ariko bimeze. Ni ingufu kamere z'amashanyarazi. Ingufu z'amashanyarazi ziruka kurusha isasu. Zifite ubushyuhe bukubye inshuro 6 ubushyuhe bw'izuba uramutse uryegereye aho riherereye. Ingufu z'amashanyarazi zishobora kwica umuntu mu kanya kari munsi yako dukoresha duhumbya. Ingufu zishobora gukubita ahantu hariho hose kuri uyu mubumbe. Ingufu z'amashanyarazi zifite watt miliyaridi imwe. Ingufu z'amashanyarazi zishobora gucanira umwe mu mijyi minini kuri iyi si. Kubera iki inkuba yibasira cyane ahantu hamwe na hamwe kuri iyi si hakaba naho itaba? Ni ingufu z'amashanyarazi zica mu kanya gato cyane umuntu umwe mu 10 zihuye nawe hano ku isi. Ingufu z'amashanyarazi zica abantu benshi kurusha bicwa n'imiyaga ikomeye. Ibi biri mu bushakashatsi bwasohotse mu kinyamakuru Journal of Geophysical Research mu 2014. Ingufu z'amashanyarazi zibanzirizwa n'imirabyo ifite ubushyuhe bwa dogere Celsius 29,700. Ubu ni ubushyuhe bwashongesha urutare. Mu burengerazuba bw'u Rwanda inkuba zirahibasira, ariko ntabwo zihibasira ku rwego nk'urwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Iki gihugu gifite ahantu henshi hakubitwa n'inkuba kenshi kandi gakubita ahantu hanini buri mwaka. Hari uduce muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo inkuba ikubitamo inshuro zirenga 200 ku kilometero kare kimwe kandi buri mwaka. Ahantu hambere ku isi inkuba ikubita cyane ni ahitwa Lagunillas muri Venezuela. Hano umuntu harashobora kubona imirabyo 232 mu ntera y'ikilometero kare kimwe. Aha kabiri ni Kabare muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Hano ushobora kubona imirabyo 205 mu kilometero kare kimwe mu gihe cy'imvura. Mu hantu 10 hakubitwa n'inkuba kenshi ku isi, 5 muriho ni muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ubundi mu bihe bisanzwe by'imvura inkuba ikubita inshuro 2 mu munota. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hari aho ushobora kubona imirabyo 60 mu munota umwe, umurabyo buri segonda. Buri mwaka mu isi harabya ya mirabyo ikomeye ishobora no gutwika ibintu igera kuri miliyari 1,200,000,000. Iyi ni imirabyo yateza ibibazo nyine. Izi nshuro uzigabanije n'iminota 525,600 igize umwaka, uhita ubona ko buri munota mu isi haba harabije imirabyo 228. Iyi ngiyo uyikubye na 30 uhita ubona ko iki kiganiro kiza kurangira mu isi harabije imirabyo itari munsi y'268. Iyi ni imirabyo iza kugira ingaruka ku bantu n'ibintu hirya no hino ku isi. Muri iyi minota tugiye kumara muri iki kiganiro tubahaye ikaze.
gatanu mu kwezi kwa cyenda ku itariki ya gatatu mu Rwanda hapfuye abantu 13 bo mu turere dutandukanye tw'igihugu bose bishwe n'inkuba yabakubise iki gihe inkuba yari yakubise abantu 65 mu gihugu cyose iki gihe kandi akarere ka Karongi konyine kapfushije abantu 8 Imibare ya ministeri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi igaragaza ko mu 2011 mu Rwanda hapfuye abantu 120 bishwe n'inkuba hakomereka 280 mu 2014 inkuba yishe abanyarwanda 45 ibi birashimangira ko Rwanda ruherereye ahantu inkuba zikubita cyane mu isi inkuba yica abantu ituye kenshi mu mvura Mbere yuko twumva iturika tubanza kubona umuriro mu kirere kenshi waka mu ishusho y'igiti cyangwa se umuzi w'igiti muremure cyangwa se igisa n'isaduka ry'ikirere rikora imyase yaka rikaba mukanya nk'ako guhumbya Umurabyo tubona ufite umuvuduko w'ibirometero 25 mu isegonda n'umurongo w'umuriro ufite volte miliyari imwe tubona usa n'usatuye ikirere ukatwereka urumuriro usandaye hirya no hino twahumbya tugasanga rwagiye Ubushyuhe buba muri uwo murongo w'urumuri buba burengeje degrés Celsius 25. Iyo ibingibi bikimara kuba cyangwa se iyo birimo kuba twumva urusaku rumwe n'amatwi twese tugahita twumva cyangwa se tugatekereza ko inkubi kubise. Byose biba mu gihe kiri munsi y'icyo dukoresha duhumbya kandi bikaba inshuro 8 buri munsi. Ni kimwe mu bikorwa isi ikora bikaba inshuro nyinshi kandi bikabonwa n'abantu benshi. Gusa abashobora kumenya neza ibi bintu byari byo Na abafite ubushobozi bwo gukurikirana urugendo rw'umurabyo kuva huremerwa mu kirere kugeza urangiye no kuvuga kugeza tuwubonye tugahita tubura twebwe kugira ngo tumenye iby'uru rugendo biradusaba kumva ubuhamya bw'umuntu warokotse inkuba mu kwezi kwa gatanu mu mwaka w'2000 uwitwa Michael Atley yari arimo gukina golf aho yari atuye Cape Cod muri Massachusetts muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hejuru ye ikirere cyatangiye guhinduka ibicu birijima nk'uko tubibona imvura igiye kugwa Ako kanya umuriro upima amperi 30,000 wamanutse ku muvuduko w'ibirometero 90,000 mu isaha uza werekeza neza kuri Michael Atley. Urusaku n'ibishashi by'umuriro nicyo gitekerezo cya nyuma yaherukiyeho nk'umuntu z'ubwenge. Nafunguye amaso usanga ndi muri ambulance. Icyo gihe sinashoboraga no kuvuga. Bambwiye ko banjyanye mu kigo gitoza abantu kuvuga. Bambwira ko hashize ukwezi nkubiswe n'inkuba. Ibi nabyo yabyibutse hashize iminsi 38 bibaye. Mu gihe kitageze kuri kimwe cya kabiri cy'isegonda ubuzima bwe yari yamaze kubwibagirwa ameze nk'utarigeze abaho. Yari amaze iminsi 38 yose nta kintu na kimwe azi kubyabaye. Kugira ngo twebwe tubashe kumenya ibyamubayeho uwatigeze amenya biradusaba kwishyira mu mwanya we maze tunyure mu nzira umurabyo unyuramo iyo winjiye mu mubiri w'umuntu cyangwa se mu yandi magambo ibiba mu mubiri w'umuntu kubiswe n'inkuba. Iyi nkubi gukubise cyangwa se iyo wisanze mu nzira y'amashanyarazi twita inkuba umuriro w'amashanyarazi ukwinjiramo wihuta cyane ugakwira mu mubiri wawe wose mu kanya nk'ako guhumbya ugahagarika umutima wawe umutima ukareka gutera amahirwe ashobora kubaho ni ukuba hari umuntu waba ari hafi yawe akagukorera ibyitwa massage cardiaque ni kumwe bagutsikamira ku gituza bakajya basa n'abakanda iyo bakugaruye mu buzima uhita wongera guhumeka ariko umuvuduko umutima wawe utereraho uba wahindutse mu kanya kamwe utera wihuta ubundi ugatera buhoro biba bikenewe cyane kwihutira kwa muganga Dr. Marianne Cooper ushinzwe ubushakashatsi ku ngaruka zo gukubitwa n'inkuba muri kaminuza ya Illinois muri Chicago avuga ko impamvu ya mbere itera urupfu rw'umuntu wakubiswe n'inkuba ari uguhagarara k'umutima iyi nkuba igukubise umuriro w'amashanyarazi unyura mu nzira zose zishobora gutuma umuriro w'amashanyarazi utambuka mu mubiri wawe ahantu gera bwa mbere ni mu cyo bita système neurovegetatif n'uruhurirane rw'ingingo cyangwa se ibice by'ubwonko bituma dukora bimwe mu bikorwa bitadusaba kubitekerezaho nko guhumeka guhumbya gutera k'umutima kubuye umuriro wihutira mu bice nk'ibi ngibi bidasaba ingufu mu kubikora nibyo bituma umutima uhita uhagarara ko kanya kubera ko gutera k'umutima wacu nta ngufu tubishyiramo nta nubwo tubitekerezaho iki ni igice cya mbere cy'ibintu biba ku mubiri w'umuntu kubiswe n'inkuba Mu gice cya kabiri amaraso n'inyama z'umubiri w'umuntu biba byuzuyemo aside n'ibindi binyabutabire byangombwa ku buzima bwacu biba byamaze guhinduka amashanyarazi. Byose byiteranije bihita biha umuriro w'amashanyarazi inzira unyuramo bikabikora bisa nko kwirwanaho kugira ngo umuriro ubirekure. Bitewe n'uko inzira zose z'umubiri zerekeza ku mutima umuriro w'amashanyarazi wose wakwinjiye mu mubiri uhita ujya mu mutima. Niyo mpamvu umutima uhita uhagarara byihuse. Iyo ubashije kurokoka ibi
usanga umubiri wawe wuzuyeho ibikomere ahantu hatandukanye bishobora kuba byanangije imwe mu mitsi bikagutera kugagara bimwe mu bice ibyo bita paralyse ibi bikubaho mu gihe runaka cyangwa se bikaba na burundu iyi niyo mpamvu hari abantu barokoka inkuba bikaba ngombwa ko bamara iminsi bakorerwa ibyo bita re-education cyangwa se gusa naho bigishwa bundi bushya ibintu bimwe na bimwe bari basanzwe bazi nko kugenda cyangwa se kuvuga iyi inkuba yagukubise wa muriro w'amashanyarazi ukaba waje ugahingukira ku mutwe igice cya mbere cyo ku mutwe ubanzamo na amaso ibi bishobora kwangiza igice cyitwa retine umuntu akaba yatakaza ubushobozi bwo kubona ku ruhu rwawe haza ibyitwa figure de Lichtenberg na mabara aza ku ruhu rwawe akaba ameze nk'amashami y'ibiti bitewe n'ubushyuhe bwanyuze imbere mu mubiri wawe umuriro uba wagiye ugatwika udutsi duto cyane two mu ruhu rwawe tuzwi nka capillaire bigatuma aho tunyura hose hishushanya ikintu kigaragara inyuma ku ruhu rwawe kimeze nk'igiti hashobora kuza igishushanyo kimeze nka cyakindi tubona umurabyo ushushanya cyakindi ukora mu kirere yurabije ibi ni ibigaragara inyuma bishobora no gushira ariko iyo wakubiswe n'inkuba igusigira ubumuga bw'imbere ku buryo hari ibikorwa ubutagishobora gukora ibi biterwa n'uko hari neurone cyangwa se tumwe mu tunyangingo tw'ubwonko tuba twarangijwe n'ubwinshi bw'amashanyarazi aba yagukubise none imwe mu mikoranire yatwo igatakara izi ngaruka zibasira cyane bimwe mu bice by'ubwonko kurusha ibindi nk'uko Dr. Keith Talbon umuganga muri kaminuza ya Illinois muri Chicago abyemeza ingaruka zikomeye zigaragara cyane mu gice cy'ubwonko kitwa lobe temporal cy'ibumoso ari cyo gifasha umuntu gusobanukirwa ibyo amaze gusoma ariko ntabwo tubona ingaruka mu gice cy'ubwonko gifasha umuntu gusobanukirwa ururimi ruvuga ibi bivuze ko umuntu wakubiswe n'inkuba aba afite ibyago byo kwibagirwa gusoma cyangwa se wamubwira ikintu gisanzwe agatinda kucyumva niba umubwiye ngo mpereze iyo karamu akamara umwanya yibaza ikaramu icyo ari cyo impamvu nyamukuru ibitera ni uko ubusanzwe ubwonko buzima bukoresha amashanyarazi kamere avuka biturutse ku kwihuza k'utunyangingo two mu bwonko cyangwa se neurone ubusanzwe dukoresha ibimenyetso by'amashanyarazi signal electrique iyo umuriro w'amashanyarazi usanzwe uba mu mutwe wacu ugezaho utunyangingo tw'ubwonko duhurira cyangwa se ibyo bita synapse hahita havuka akanyangingo k'intumwa kitwa neurotransmetteur akangaka gakwirakwira mu bwonko kabifashijwemo n'utunyangingo dushinzwe kwakira amakuru cyangwa se recepteur ariko tujyana amakuru mu bice byose by'ubwonko iyo wakubiswe n'inkuba rero iyi mikorere hari ubwo yangirika hanyuma inzira zo mu bwonko bwawe zigahindagurika bisa n'uko wakohereza muri radiyo yawe umuriro urengeje ubushobozi bwayo benshi muri twe tuzi uko biba bimeze iyo umurabyo urabije mu mvura ariko ntabwo tuzi uko bigenda mbere y'uko umurabyo urabya tukawubona ndetse inkuba igakubita tukumva urusaku zimwe muri raporo z'abashakashatsi mu mikorere y'ikirere zigaragaza ko mu kirere ibi bikorwa byose bitangira uruhurirane rw'ubushyuhe n'umwuka ukonje bitanga ibicu bisanzwe tubona buri munsi byose bibera mu kirere kure ibicu tubona buri munsi iyo twubuye amaso byitwa cumulonimbus iyo ari ibicu byakozwe n'ukwihuza k'ubushyuhe n'umwuka ukonje ibi bicu biratumbagira byagera kuri metero nibura 12,000 hejuru iriya mu kirere bikagenda ku muvuduko w'ibirometero 90,000,000 ku isaha indege z'abashakashatsi zagiye zifata aya makuru zo zishobora gutumbagira zikagera ku butumburuke bwa metero 20,000 uvuye hano ku isi izo mutega zitwara abagenzi zo ntabwo zirenga kuri metero 10,000 mu bicu byavutse mu kwihuza k'umwuka ukonje n'ubushyuhe niho haba henda kuvuka inkuba ariko se binyuze mu zihe nzira abashakashatsi mu by'ikirere kuva mu myaka myinshi ishize batekereza ko ibi bicu bikora nka generateur cyangwa se imashini itanga amashanyarazi muri ibyo bicu havukamo udutonyanga duto tw'amazi tugenda dukonja cyane hanyuma tugahinduka urubura benshi turabizi ko iyo amazi akonje cyane ahinduka urubura urwo rubura ruba ruri mu kirere rugenda ruhuhwa n'umuyaga rugatangira kumanuka mu birebana n'ubutumburuke muri uko kumanuka no kuzerera mu isanzure utwo tubuye cyangwa se urwo rubura rugenda rukubitana hagati yarwo maze uko rukubitana rugahererekanya ibimenyetso bitanga amashanyarazi bisobanuye ko utubuye tw'urubura twahoze ari amazi asanzwe iyo dusekuranye ku muvuduko w'ibirometero 90,000,000 ku isaha buri kimwe muri byo gihita cyisanga cyifitemo amashanyarazi cyahawe n'ikindi bavuga ko buri kimwe kiba gifite charge positive cyangwa se negative ibi ni byo bimenyetso bigaragaza ubwoko bw'amashanyarazi uzabona ku mabuye ya radiyo kimwe kiriho guteranya ikindi kiriho gukuramo uzabibona no kuri batari ya telefoni urubura rufite ikimenyetso cy'amashanyarazi cya negative cyangwa se cyakuramo rurahanuka rukagwa ku mpera ya bya bicu biremereye cyangwa se cumulonimbus naho rufite ikimenyetso cya positive
rwo rukazamuka ku mpera yo hejuru y'ibicu. Ahangaha ibimenyetso by'amashanyarazi byiswe negatif cyangwa se kuramo biba bitandukanye n'ibyiswe positif mu birebana n'intera, bimwe biri hasi ibindi biri hejuru. Uko ibicu bigenda harimo n'umuyaga bwa bwoko bubiri bw'urubura bufite ibimenyetso bitandukanye burasekurana bigatanga amashanyarazi y'ingufu nyinshi cyane bakabyita inkuba. Impamvu inkuba yibasira ahantu hamwe na hamwe ariko hakagira ahandi tibasira biterwa n'imiterere yaho hantu. Ahantu hashyuha cyane kandi hakaba imisozi miremire, horohereza amoko y'imyuka itandukanye mu bushyuhe guhura, horohereza iremwa rya bya bicu biremereye bibyara inkuba. Iki nicyo kigira Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'uburengerazuba bw'u Rwanda kwibasirwa cyane n'inkuba. Ibi byose mvuze nibyo bita teori cyangwa se uburyo bigenda mu magambo, ariko uko bigenda mu bikorwa byo biratandukanye cyane. Mu buryo tumaze kuvuga inkuba yiremamo harimo uruhare rukomeye rw'umwuka, ariko umwuka ntabwo ari inzira nziza y'umuriro w'amashanyarazi. Ntabwo umwuka wemerera amashanyarazi gutambuka mu buryo bworoshye, ntabwo umwuka ari bon conducteur d'électricité niko babyita mu bugenge. Kugira ngo amashanyarazi ashobore kunyura mu mwuka bisaba ko bimwe mu bigize umwuka binawurinda bishwanyuka kugira ngo umuriro w'amashanyarazi ushobore gutambuka. Ibi bisaba amamiliyoni yewe n'amamiliyaridi ya za volte z'amashanyarazi. Abahanga mu by'ikirere birirwa bakijagajaga kugira ngo babone inzira ibingibi binyuramo, ariko ntabwo bigeze bayibona. Mu nkuru zivugwa ku nkuba buri gihe hari ikintu kiburamo. Icyo tuzi ni uko inkuba ari ingufu z'amashanyarazi abantu bashobora no gucana mu ngo zabo. Professeur Joe Doyer yigisha muri kaminuza ya Floride. Uyu ni usobanura uburyo imikorere y'inkuba yakwifashishwa ikaduha amashanyarazi. Let me take my shoes off. J'enlève mes chaussures. Ndamutse nkuyemo inkweto zanjye maze ngakuba ibirenge kuri tapi, ubushyuhe buza munsi y'ibirenge buhita butandukanya ibimenyetso by'amashanyarazi, ibimenyetso bya negatifu bikajya mu ruhande rumwe, ibya positifu bikajya mu rundi. Iyo bimaze kwitandukanya biba bikeneye kwihuza, ariyo mpamvu uramutse ukoze kuri puwanye y'urugi ukabikora unakuba cyane ibirenge byawe kuri tapi bitanga ibishashi by'umuriro. Dutekereza ko ibyo ari byo biba mu bicu iyo inkuba igiye gukubita. Bisaba volt 2025 kugira ngo wohereze umuriro w'amashanyarazi ahantu runaka mu ntera nto cyane, nyamara imirabyo ishobora kugaragara iturutse mu birometero 180 mu kirere. Kohereza umuriro uvuye mu ntera ingana itya ukanyura mu mwuka, umwuka usanzwe ari imbogamizi mu kureka umuriro w'amashanyarazi ngo utambuke, bisaba amavolt abarirwa mu mamiliyoni. Impamvu abahanga batazi byinshi ku nzira zinyurugwamo ngo habeho inkuba ni uko aya ngaya ari amashanyarazi menshi cyane utapfa kwegera ngo ukore ubushakashatsi. Izi ngufu cyangwa se ubu bwinshi bw'amashanyarazi yitwa inkuba nibwo butuma tubona umurabyo. Muribuka umwuka ntabwo ari inzira nziza y'umuriro w'amashanyarazi, nyamara niwe ufasha umuriro w'amashanyarazi witwa inkuba kugera ku isi ugasenya icyo uhuye nawo cyose. Birasa n'ibivuguruzanya ariko bisobanurwa bite? Joe Doyer usobanukiwe cyane iby'inkuba wavuga ko kugira ngo habeho inkuba bigirwa mu ruhare n'ibice by'inyenyeri zapfuye. Kera cyane kure cyane mu isanzure rya kure hari inyenyeri zagiye zishwanyuka, utuvungukira twazo tutagaragara ariko twuzuyemo amashanyarazi twagiye dukwira isanzure. Utu tuvungukira bazi iby'ubumenyi bw'isi batwita rayon cosmique, twiruka cyane ku muvuduko nk'uw'urumuri tukarenga amamiliyoni y'ibirometero twerekeza hano ku isi. Buri segonda amamiliyoni y'utu tuvungukira yisekura hano ku isi. Ntabwo tugaragara ariko iyo turimo kugenda mu isanzure tuba dufite ubushobozi bwo gushwanyaguza bya bice bigize umwuka bibuza gutanga inzira ku mashanyarazi. Ibi babyita gusenya structure moléculaire de l'air. Iyo utwo tuvungukira tw'inyenyeri dushwanyaguje umwuka bihita bibyara ubwoko bw'imirasire bita rayon X. Iyi ngiyi ni imirasire igizwe n'uduce tw'ibigize atome, nazo zikaba ikinyabutabire kigize buri kintu kibaho. Ni uduce twitwa electron twinshi kandi tukagira ubushobozi bwo gusenya ikitwerekejeho cyose. Izi rayon X rero bikekwa ko zigendana n'umurabyo w'inkuba zikawufasha gufungura inzira kugira ngo umurabyo ukorerwa ku birometero 12,000 uvuye hano ku isi unyure muri iyo nzira yose tugereho kandi mu kirere hari imbogamizi z'umwuka. Iyo rayon cosmique cyangwa se akavungukira k'inyenyeri gahuye n'ibicu biremereye ibyo bita cumulon nimbus bihita biteza kwivumbagatanya kw'ibicu mu kirere. Ibi bihita bitanga umurabyo w'akanya gato cyane ku buryo bigoye kuwupima. Uyu murabyo uhita uza wiruka cyane werekeza hano ku butaka. Uyu muvuduko n'ingufu bisekura bya bice bigize umwuka cyangwa se molecule de l'air bigacikamo ibice.
ibi ikibivamo nuko mu byijana bice by'isegonda umwuka uhinduka inzira cyangwa se umuhanda w'umuriro w'amashanyarazi ugafungura inzira yerekeza hano ku isi ubundi bigakubita. Ibi bikorwa byose kugira ngo bibeho birangire bifata 50 bya miliyoni by'isegonda. Umurabyo iyo uri mu nzira urimo kumanuka uva mu kirere uza hano ku isi umanuka ukurura ibimenyetso by'amashanyarazi byose biri hano ku butaka. Inshuro nyinshi ingufu z'uyu murabyo n'ibimenyetso by'amashanyarazi ari guturuka hano ku butaka ntabwo bihura, ariko iyo bihuye ama miliyoni y'amavolte y'amashanyarazi aturutse ku butaka naturutse mu kirere bisekuranira hagati y'ibicu n'ubutaka. Iki gihe inkuba n'umurabyo ubona bisa naho bibereye imbere yawe, imbere y'amaso yawe neza. Inkuba muri iki gihe ibikubisi zamuka mu gihe kenshi dutekereza ko inkuba ikubita imanuka. Uku guhura kwizi ngufu bishobora kubera ahantu henshi cyarimwe, ariyo mpamvu uzumva urusaku rw'uwomongana inshuro zirenze imwe, ariko bikaba mu kanya gato. Ibi byose biba inshuro zitari munsi ya miliyoni 8 buri munsi, bikaba inshuro 100 buri segonda ahantu hatandukanye ku isi. Ukurikije teori cyangwa se ibitekerezo bya Professeur Doyer, hari isano hagati y'umurabyo tubona mu mvura n'ibice by'inyenyeri zigeze gupfira mu isanzure mu myaka nka miliyoni ishize. Mu kumenya ibiba mbere y'uko inkuba ikubita, ababifitiye ubushobozi baba bafite amantene n'amaradiyo abafasha kumva ingano y'imirabyo iri mu kirere mu gihe runaka. Uburyo bugomba kuba ari nabwo abashinzwe iteganya gihe bakoresha iyo batubwira ngo haraza kugwa imvura irimo inkuba nyinshi. Bagomba kuba bafite amaradiyo afite ubushobozi bwo kumva inkuba n'umurabyo uwo ari wo wose ubaye mu isi. Iyi mpamvu ifitanye isano ya hafi n'ugusamira cyangwa se gukorora wumva muri radiyo yawe iyo umurabyo urabije. Ni ugukorora guturuka ku munara inyakira amajwi yawe irimo gukoresha mu gukurura amajwi arimo kuvugirwaho iyo radiyo urimo kumva ikorera. Kwakurikira iremwa ry'umurabyo n'inkuba mu kirere, inzira binyuramo ngo bigere hasi ndetse n'ingaruka bigira ku cyo bihitanye, ariko ntabwo twavuze ku mumaro w'inkuba. Birashoboka ko hatabaye inkuba ubuzima bwacu butaba bumeze uko bumeze uko nguko. Hejuru mu kirere mu birometero bigera kuri 400 hejuru yacu hari igice cyitwa ceinture de Van Allen. Aka ni agace kari mu kirere kameze nk'umukandara cyangwa se uruzitiro. Aha ni ahantu ntarengwa huzuye imirasire y'ubumara ityaye cyane ituruka ku muyaga uhuhwa n'izuba. Uhageze yagushwanyaguza cyane. Iyi ngiyi ni imwe mu ngingo zinashingirwaho n'abavuga ko nta muntu wigeze ugera ku kwezi kubera ko nta kintu na kimwe cyarenga aho hantu. Ni agace kameze nk'uruzitiro kakaba imbogamizi ikomeye cyane ku bantu bagenda mu isanzure no ku byogajuru byabo bitewe n'imirasire kazihari. It's a very hazardous area. C'est une zone très dangereuse. Ni agace kabi cyane kuzuyemo ibyago kuko imirasire yaho igenda yiruka cyane ku buryo uhageze yakwihutira gukwinjira mu mubiri ndetse yaninjira mu cyogajuru yahagirika cyangiza ntikizongere kugenda mu isanzure. Et à la fin, nous laisser avec des satellites qui ne fonctionneront plus dans l'espace. Uru rugendo twavugaga rw'inkuba rero, aya mashanyarazi twita inkuba aturuka mu kirere mu bihe bitandukanye ashwanyaguza imirasire iri muri ceinture de Van Allen akaharema inzira. Niyo mpamvu ibyogajuru byacu bishobora gutambuka kubera ko inkuba nishwanyaguza imirasire yose y'uburozi ishobora gutangira ibyogajuru, bivuze ko inkuba itabayeho ibyogajuru bitabaho. Kureba televiziyo zikoresha ibyogajuru ntibyabaho ndetse n'itumanaho ryacu ntiryaba rimeze uko rimeze uyu munsi. Abashakashatsi kuri iyi ngingo bo banamaze kwemeza neza ko hatari inkuba ubuzima tubamo bwahinduka kandi bugahinduka bujya habi. Jim Green ni umushakashatsi mu birebana n'isanzure. If lightning stopped tomorrow, we would see a dramatic change. Si demain il n'y avait plus de foudre, ejo turamutse tubuze inkuba, uburyo bwacu bw'imibereho bwahinduka cyane. Inkuba ni kimwe mu bintu by'ingenzi bigira uruhare mu buzima bwa hano ku isi. Contribute to life on earth. La foudre. Nyamara kuva mu mamiliyoni y'imyaka inkuba yatuye mu mitwe yacu nk'ikintu kibi bitewe n'uko ibikorwa byayo tubona nta cyiza kibirimo. Ikidufitiye akamaro kenshi muri ibi ni ukwirinda ingaruka zayo kuri twe no ku byacu, ari nayo mpamvu abasobanukiwe neza iby'ikirere n'uburyo inkuba ikubita bashyizeho amategeko ya ngombwa yo gukurikiza mu bihe by'imvura. Bavuga ko ijwi rigenda ku muvuduko muke ugereranije n'urumuri. Ijwi rigenda ibirometero 1,234 ku isaha mu gihe urumuri rugenda ibirometero 1,300 mu isegonda rimwe. Iyi niyo mpamvu mu gihe cy'imvura tubona umurabyo mbere yo kumva urusaku, nyamara biba byabereye rimwe bihagurukira rimwe, ariko kubera ko urumuri rwihuta cyane rutugeraho mbere ijwi rikaza nyuma. Basaba ko igihe cyose uzajya ubona umurabyo hanyuma ukumva ijwi ry'inkuba mu gihe kitarenze amasegonda 10 umaze kubona umurabyo, ibyiza wahita ushaka aho ujya mu nzu kubera ko imvura ibirimo inkuba nyinshi cyane kandi turika ry'inkuba
riba ririmo kubera mu kirere cyo hafi yacu. Ni ukuvuga ko iyo umurabyo n'inkuba bishoreranye mu bihe byegeranye cyane, ubwo inkuba ziba ari nyinshi muri iyo mvura. Mu nzu aho kwihisha inkuba hagomba kuba kure y'amadirishya. Mu gihe imvura irimo kugwa, ibyiza ni ukwirinda ahantu harangaye nko mu kibuga bakiniramo umupira w'amaguru. Ibyiza kandi ni ukwirinda kujya ku bisenge by'amazu cyangwa se kujya hanze y'inzu igihe uri mu igorofa, cyangwa se ukaba wajya hafi y'ibyuma birebire nka bya bindi bateruza ibintu barimo kubaka. Ibyiza kandi ni ukwirinda kujya hafi y'ibidendezi by'amazi cyangwa se za pisine zo hanze mu gihe imvura irimo kugwa. Mu gihe cy'imvura nyinshi, iyo twumvise inkuba n'imirabyo myinshi, kenshi turikanga, hakaba nk'umuntu ushobora gusimbuka cyangwa se akaryama hasi. Kwitabara cyangwa se kwihisha imirabyo ishobora kugira ingaruka mu gihe cy'imvura. Igihe uri ahantu harangaye, ibyiza ni ukwicara usutamye wegeranije amaguru, maze amaboko yawe ukayashyira ku mutwe, usa n'uwitwikiriye, usa n'upfutse amatwi cyangwa se ushaka guhisha umutwe wawe, kandi umutwe ukawumanura ukawugeza kure hashoboka. Babuza abantu kuryama hasi ngo barambarare. Igihe uri mu ishyamba, ntuzigera ujya munsi y'igiti kitegeranye n'ibindi, ahubwo ibyiza wareba akazinga k'ibiti bigufi kandi biri ahantu higiye hepfo hajya kuba nko mu gikombe, akaba ariho wugama. Gusa kugama munsi y'igiti ntabwo bikwiye kuba amahitamo ya mbere. Igihe uri mu bice bikunda kwibasirwa n'inkuba nko mu burengerazuba bw'u Rwanda, ibyiza ni ugucomora ibintu byose bicometse ku muriro w'amashanyarazi mu gihe cyose imvura irimo kugwa. Aha niho dusoreje igice cya mbere cy'iki kiganiro.